Tubanje kubasuhuza uyu munsi. Bakunzi bacu rero, twabashimiye ibitekerezo byanyu, like zanyu twarazishimye pe. So dukore subscribe kugira ngo duterane inkunga, muri make tubagezeho n'izindi videwo nziza z'ubwenge. Umwimerere wacu ukomeje kuba umwimerere. Mwabonye iriya confiture yacu ko ntacyo yari itwaye rwose. Mu buryo bwo gucunguza uburyo umwete, iriya confiture yacu mwabonye yuko ntawe uzongera kweza igiti cy'amapera cye ngo agende ajugunyire inyoni. Mwabonye yuko rwose ari ikintu cyiza. Uno munsi rero twagarutse tubaha akandi gashya. Twabazaniye agashya k'urusenda. Urusenda uno munsi tugiye kubatekera si rumwe rwa bufiriti, ahubwo ni urusenda ruri qualité, urusenda rwiza ruba rutetse mu mazi, ugashyiramo utuvuta dukeya, apana ruriya ukaranga bufiriti, amavuta ukayinjizamo ukayarekeramo, kandi no mu biryo uba washyizemo andi, ugasanga bamwe na bamwe bararunenga ho ari amavuta menshi. Kandi ikindi, ruba rwashiriye n'intungamubiri zose z'umwimerere zo mu rusenda za nyazo, buriya ziba zarangije gupfa, ntabwo ruba rukiri urusenda rwa nyarwo. Icyo tuba dukeneyemo cya nyacyo kiba cyapfiriye hariya mu kuruteka bufiriti. Ariyo mpamvu tugiye kubaha urusenda rwiza rwa nyarwo rw'umwimerere. Sasa rero tukaba tugiye kuronga urusenda rwacu. Urusenda rwacu nguru rwose ni rwiza. Mpamvu natoranyije uru nguru rutukura ni uko ari rwo nabonye ku isoko kandi rubasha kudukorera n'umuti neza. Urusenda rwacu ubu turushyize hehe? Ku ziko, ducanire. Tuje kureba yuko urusenda rwacu rwagenze neza. Wow, rwameze neza kabisa. Tukaba tugiye gushyiramo n'akunyu gake, niturangiza turumigise. Tugiye gushyiramo akunyu gake, niturangiza turumigise. Tubafitiye imashini yacu, ngiyi muri kuyibona, nayicometse. Ubu nanjye ngiye kuyesitara, nindangiza nshyiremo rwa rusenda rwacu, nindangiza mpfundikire, hanyuma ntangire. Urusenda rwacu turumurika hagati y'iminota 2 n'3 kugira ngo rube ari urusenda runoze, rumeze neza. Bakunzi bacu rero, urusenda rwacu ndi kubona mu by'ukuri rurangiye, rurarangiye pe cyane rwose. Tuzimye, isigaye turebe uko rumeze. Umwimerere w'urusenda rwacu mwawubonye. Uru rusenda, babwize ukuri, ni qualité, ni rwiza, rurakeye, rumeze neza, ni rwinshi. Mbega urusenda rw'100 havuyemo urusenda rungana utya! Muri kureba rwose ni urusenda rwinshi cyane. Ni urusenda warya igihe kirekire. Rurimo intungamubiri zose, rutashiriye, rutagize gute, kandi wanarukoramo n'umushinga ukaba warujyana no ku masoko na hehe rwose, ugatunga, ukarya neza, urya ibintu by'umwimerere bitetse neza. Bakunzi rero ba TV Zeda 250 TV, ikintu nababwira ni uko dukomeje kubagezaho utu dushya twose, ngira ngo murabibona. Ubutaha mwandike muri comment tubagezeho akandi gashya. Mwibuke gukanda subscribe, share and like. Tuzahora ubutaha.